bikomeye cyane bwana munyamakuru, kumva ko M23 nimba yarahuwanaga iri yonyine, ubu yayihuje na n'ishyaka bita Alliance Forever du Congo. Iri ngiri ni ishyaka rya Colonel Nanga, kandi tuzi yuko ko rikomeye, kandi tuzi yuko rishyigikiwe n'abantu benshi cyane, ba Moise Katumbi, ndetse hakazaho na ba Martin Fayulu, ndetse n'abandi bose. Ni ibintu byagiye bigaragara, ntabwo bigeze bishimira ubutegetsi bwa perezida Tshisekedi. Nkaho bwana munyamakuru, niyo wumvishe nk'uyu mugabo, tuzi yuko uyu mugabo ko akomeye, uba wumva ko perezida Tshisekedi bizamugwa amahoro? Oya, ntabwo byamugwa amahoro. Niba uyu Colonel Nanga atangiye kubona abantu bamujya mu bitugu cyangwa bamusapotinga, tubivuge gutyo, akamenya ngo bamaze kwihuza nayo 23 yihuje na FARDC n'indi mitwe yose iharanira ubumwe cyangwa se amahoro, ntabwo Tshisekedi byamugwa amahoro. Ntabwo Tshisekedi byamugwa amahoro. Tukimara kumva icyo gisubizo cyawe, reka dukomeze bagakomerezaho berekeza no mu bindi bice byose by'icyo gihugu, kugeza ubwo bazasoreza urugamba mu mwuga mukuru wa Kinshasa. Yewe, Kinshasa umujyi mukuru ukomeye w'igihugu cyane. Ubwo perezida Tshisekedi ndumva ari mu bibazo bikomeye cyane mwuka byarana, bagahirika ubutegetsi bwa perezida Tshisekedi Tshilombo. Perezida Tshisekedi Tshilombo akimara kumva ibyo ngibyo, ntiyigeze abyishimira, ntiyigeze bimugwa amahoro, ahubwo nawe yavuze ko agiye gutira imbaraga zidasanzwe akabasha kuba yakwivugana umwanzi bavuga ni M23 ndetse na Colonel Nanga ufite ishyaka rya Alliance Fleuve du Congo. Wibuke kandi yuko bwana munyamakuru, urakumva? Wibuke ko perezida Tshisekedi ajya kwiyamamaza iriya manda ya kabiri, yaravuze ngo umuntu wese usanzwe atavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Congo ntiyemerewe kwiyamamaza, ari nayo mpamvu yaje kwiyamamaza akajya amanota 98 n'ibice bingahe hafi yaragiye kuzuza. Nuza Moise Katumbi agira 15 n'ibice bingahe, nuza Martin Fayulu nawe yaje kwiyamamaza agira amanota 5. Ariko mana yanjye, ibi ni ibintu birenze ukwemera umuntu atabasha kwiyumvishamo, ari nayo mpamvu bari kuvuga ati uyu mugabo agomba kuva ku butegetsi byanze bikunze. N'abasirikare ba FARDC bagerageje guhunga, byose biza kuba iby'ubusa rwose. Kugeza kuri izi saa rero, ni ukuvuga ko byanze bikunze perezida Tshisekedi ibyo arimo yibwira byose ko ari ukubeshya, ndetse ko atateze kuzatsinda, dore ko akaryoshye ko kadahora mu itama. Bwana munyamakuru wa Isoko, hari ikindi kibazo mushaka kutubaza? Mwatubaza tukaba twabasobanurira. Turabyumva neza cyane munyamakuru wa Mr. Joinder TV. Ese ko turi kubona izi ntambara zikomeze kubura udaca muri Congo n'ahandi, muri Goma n'ahandi hose muri za Ukraine, ese turi kubona ko intambara iterwa n'iki? Hari umusesenguzi ukunda kuba ugeze kuri tere, wageze kuri byose, uzi ngo bikubera hehe, watubwira ati izi ntambara ziterwa n'iki kugira ngo abantu bakomeze bashwanashwane? Urakoze cyane rwose. Muzi yuko buriya igihugu cya Congo n'igihugu cy'Uburusiya, ibibazo ndizera ko ari ibibazo bimwe cyane. Vladimir Putin ubwo yaciye agasuzuguro ndetse agasopo Zelensky wa Ukraine, amubwira ko byanze bikunze ubutaka bwabo babashije kuba batwara, Vladimir Putin ko agomba kuzabutwara. Ariko Zelensky wanuza wa Ukraine we ntiyigeze abyemera, isabo n'abafatanyabikorwa kugira ngo babashe kurwanya Vladimir Putin kugira ngo buriya butaka nabwegukane. Ariko wibuke ko uyu muperezida Rusiya yari yavuze ko igihe kitarenze ukwezi ko agomba kuzaba yarishubije buriya butaka, ariko ntibyigeze bikunda. Ariko ndizera ko akenshi mu bintu bari kugenda bapfa ni ibintu by'ubutaka. Bwana munyamakuru, turi kubona ko UNESCO ari irimo gushaka kubigiramo uruhare cyane cyane ifatanyije na M23. Ese izi ngabo zirabibuza bikoraho iki kugira ngo byibuze turwanye intambara cyangwa dushoze intambara kugira ngo abaturage bakomeze bamererwe neza? Urabona ko abaturage bose barimo bakomeza bahunga bava mu gihugu cya Congo. Ese urabona bino bintu biraza kugarukira hehe? Ese abaturage baraza kugana hehe kugira ngo byibuze bafite umutekano?
Urakoze cyane rwose Perezida Gisekedi ubwo bamusabaga ngo mu gihe cya mbere na mbere nabanze abashe kuba yagirana ubwumvikane na M23 araje mu gasuzuguro kenshi cyane aravuga ngo kugira ngo azagirane n'ubwumvikane nabo mu mahoro ahubwo bazegura intwaro M23 nayo yari ishoboye iranyije ifata intwaro asigaye ubundi barahangana ariko kugeza kuri risa Perezida Gisekedi ari mu gihombo gikomeye cyane nduzi yuko nono yavuye kuri M23 akavuga ati njye sinshaka kuganira na M23 ndashaka kuganira na nyakubahwa Paul Kagame mu Rwanda. Ibi byose byagiye biterwa utwatsi bavuga ko Perezida Gisekedi ariwe uri mu makosa ko byanze bikunze mu mitwe isaga hafi 15 uri mu gihugu cya Congo ko atari M23 ikora urugomo ndengakamere kandi wibuke ko M23 na rugomo ikora igwana n'umusirikare n'irwana n'umusevire ariko FARDC igwana n'abasevire n'abasirikare ibintu birenze ukwemera Perezida Gisekedi bamutumije mu nama i Rwanda ndetse byose biza kuba iby'ubusa ndetse haje kuba inama i Burundi mugenzi we Ndayishimiye Evariste umushyigikiye yaba mu makosa n'ibikosa byinshi cyane nduzi yuko atajya yumva byabaye ikibazo gikomeye cyane ariko ibingibi byose M23 yavuze kuko igiye guca gasuzuguro yivuye inyuma kandi Perezida Gisekedi kwazemera ubwumvikane atakibakeneye atakimukeneye twamaze gukomeza kubona ko MONUSCO iri gufasha FARDC iri kuyibirindiro byayo igakomeza iyo umwanya wo kugira ngo ikomeze iteze intambara ese FARDC yaba MONUSCO yaba byibuze yifuza ko FARDC bakorana kuma na M23 irimo gukomeza ishinja MONUSCO ko iri gufasha FARDC kugira ngo igire ku ntego yayo urakoze cyane rwose kugeza kuri izi saha bitabaho ahubwo byabayeho M23 araje gufata umujyi wa Goma bitewe n'uko aririmo ihohoterwa rikomeye cyane bitewe abari basanzwe bavuga ururimi rw'ikinyarwanda barakubitwaga baratotezwaga n'ibintu byari bimaze gukwirakwira wivuga ngo rero ngo bari gushaka gusatira umujyi wa Goma ahubwo n'ikindi kinatangaje cyane kubwira ko barangije no kuba bakwitegura bagafata umujyi wa Kinshasa yego ariko amahindura wa ntiyabaye kuri koloneli Nanga ko yaje ahindura ibintu byose wa mugabo we koloneli Nanga arega nta cyatuma atakora amateka akomeye cyane afite ishyaka rikomeye kugira ishyaka rikomeye aho yaje kwifatanya na nuza uyu koloneli Nanga se mu minsi iri imbere se wari wamaze gufata ikibuga mu buryo butunguranye kandi batari bazi kuko yakagombye kugira imbaraga zigeze hariya ariko noneho ibaze noneho ageze aho yifatanya na M yego M nayo yari isanzwe ifite imbaraga yari isa koroneli yahageze ubundi basa asanzwe abona M23 ikora nta gitangaza kirimo yego kandi koroneli Nanga ubwo yayitangarije ko ngo umujyi wa Goma rwose bya bindi byo kuvuga ngo gufatwa ngo ni ibintu by'amateka noneho kera kabaye Goma iraza gufatwa byanga bikunda noneho we arabarira iminsi ukuntu yari kugana n'itangazamakuru kuko abibona akabara ngo rimwe kabiri gatatu kane gatanu iminsi itanu niyo bihaye kwa bafashe Goma mu by'ukuri ni ikigaragaza ko Goma yamaze gufatwa kuko niba M23 ubwayo yatanze iminsi itanu ati twe turabereka umujyi wa Goma tuwufite si ikintu kigaragaza ko izi ngabo za M23 nta mikino zifite kuri uyu mujyi oya M23 ntabwo ari iyo gukinishwa kandi no kuba itari iyo gukinishwa arega badasanzwe bavuga rumwe n'ubutegetsi bw'igihugu cya Congo ni benshi harimo bamuyise Katumbi.